Hano hose buriya ni uko abashumba bagiye kuragira inka aha hose. Hano ni ahanjye. Kiriya gipangu uri kukibona? Kiriya ncyubatse ejo bundi. Ariko baravuze ngo, barambwiye ngo nayo hoteli ni iyawe. Hano hepfo, iri aha hepfo ukase gatoya, nayo ni iyanjye. Oya. Nuko pe. Eh. Buriya urukumva wanyanga? Oya pe, chéri, umva, ndagukunda pe, cyane ariko. Ndi kumva uri nka ba bandi babwiraga ibintu bagahita bumva batangiye kugira ubushagarara. Ariko utanyizera. Ntangiye kugutereta aka kanya, sinda nakubwira ko ngukunda, nari ndi kukubwira ibintu byose mfite. Nese si ubwo ntabwo nkunda? Ubwo Ujya ntabwo nkunda? Buriya genza make, genza make nguterete neza. Apana, ntukunde ibintu, unkunde. Ni wowe nkunda. Nubwo ushobora gusanga nta n'ibyo nifitiye pe. Kandi uri kumbwira ngo ufite ngo ibintu, ngo ni inka ngo Nyine kubigira pe, kubigira byo nako iki gipangu, inka, hoteli, hariya muri nozamo muhungu, urayizi? Eh. Kariya kabari nako ni akanjye. Aha hariya se ho twagiye ryari? Kwa. Kujya kuhakwereka, kuba uri kwihuta cyane. Kwihuta. Madamu, nako madamu wanjye si, oya, sorry, madamu, oya. Madamu wawe? Ufite umugore? Ya, nari ndi kuvuga madamu duturanye, niwe manager wanjye. Ngo niwe manager wawe? Eh, manager. Ni madamu wawe. Bavuga manager, ntabwo ari manager. Manager, okay. Ako ni gutyo tujya tubivuga. Noneho buriya rero urebye naragukunze, narapfuye pe. Urumva nawe numvishe warankunze, warapfuye nawe. Cyane. Nanyuraga ku gasantere nkakubona, nkavuga kariya gakobwa nzagatikura tu. Kuva nanjye nzi kuvuna kera. Cunga nabi nzagukunyura ariko. Ibi bintu byose nakubwiye, inka, amazu, hoteli, byose nshaka nanahita mbikwandika aka kanya. Ukabinyandikaho? Duhita tujya ku Mana karere. we, ndi kumva nawe cyane. Yesu we, ukabinyandikaho? Nkabikwandikaho byose. Eh. Ukajana. We. May God not allow them, make them kill Ntabwo you. ndi kureba neza. Zikaba ari byo. Ah, chéri, umuntu, uyu muntu ari kutureba cyane, umuntu ko ari kutureba cyane ni uwahe? Ndi kubona nibyo. Maki? Madamu. Si chéri uyu Basigaye baranzunguye. Gisazi ariko sha. Se wowe ndakuzi ahubwo. Uri igisazi, ntabwo nzi. Ntabwo nkuzi. Ntabwo abakozi paka. Bari kunzungura nkiriho. Se wagikubise? Toka. Ubundi ego. Uragenda, ntabwo ugenda? Ndi kujahe, ndiho ndwariye chéri, ndi kureba ushaka kunzungura. Mfasha amarinete mbereke sha. Ushaka kunzungura. Fasha chéri, ndakwica. Ushaka kunzungura sha. Ikintu ndacica ngeno bara. Mureke kurwana ariko. Chéri, urwaye. Mureke kurwana. Iyi mbwa Erega yambaye nubwo muri ubwo wanyoye, mbonye undi muntu ugusumbya umutungo. Iyi mbwa Ariko chéri, nta mureke n'amafaranga igira. utamwica, chéri, mureke utamwica. Iyi mbwa yambaye na Ubundi umuntu ufite Ariko ubu amafaranga. ntabwo, ubu ntacyo Reba waba bishaka. ntacyo imbere yanjye, chéri, mureke Kinakica, utamwica. Isigaye imigi, reba, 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 reba umuntu ugiye kuri. Oya, nta muga afite nawe uri Ndakwica. wese. Sigize imigi. Ndakwica. Oya, mubabarire. Ubu ngubu nta, ewe, nta kintu umaze. Ubu Ubu nabonye umuntu. Gabanya amahane cyangwa se. Uzazi kumbwira ko urazinsubiza ingorane nagukoye. Ego, yanakubira kabiri. Na kabiri. Iyi mbwa yambaye ishati, reba, reba ino shati, reba. Ego, aka gashati se ubwo urabona we hari ahantu muhuriye? Reba isira wagira ngo ni. Reba style zanjye hanze. Iyo twebwe ibyiza byose ni ibyacu, n'abagore beza ni abacu. Sunzwaye umugore. Ndamujanye. Nanjye ngiye kuguha buri kimwe. Ugiye kumpa? Buri kimwe. Buri kimwe kihe? Ufite iki wowe? Gusa njye nabura icyo nguha ko ndwaye umugore, nabura icyo. Urampa iki? Iyo ndwaye umugore. Witonde. Urwaye umugore. Urwaye umugore. Ndamujanye. Urwaye umugore. Ndamujanye. Urwaye. Kurwana. Utwaye umugore. Ndamujanye. Uramutwaye? Ndamujanye. Nanjye ngiye kuguha buri Ariko kimwe. mwaretse Nanjye ngiye kukiguha. Ngaho kinga. Wereke ko ngurenze. Wose ufite iki ko uri umuhirimbiri? Reba, reba, urebe nanjye urebe ariko. Ibishani bya bindi by'imfashanyo. Uzibora nambaye. Umuntu ufite ibintu Zibora yambaye, yibora bodaboda. nambaye irimo Se bino amagambo yose bifashanyo y'urutara ni ayiki? Ariko ntabwo warebye mu shati. Ushaka Ntabwo ariko ko wabibonye. nakubwiye ko ari Gabanya ari amagambo kurusha si noneho. byinshi. Ese ubundi ufite iki? Wowe uva uri kuvuga ngo ugiye kumpa buri kimwe, ufite iki? Uracanzunga urutoki. Ndacyarugutunga. Uranzunguye sha birangiye. Ntabwo Ngiriho. ibyiza byose ni Ngiriho. iki? Ngiriho. Ngiriho.